ko wicajwe nka se wowe Kandi gufata kaoderi ka hano hanze ngo ndebe ibyo ari byo. oderi koko nigera hirya nanjye nicara Wabuze intebe wicaraho ko? ngahaguruka ujye kuhinda Ndebe rero ko uri asi yaguruka okay kumara. Ubundi se wari uri mu make. Ahubwo icara neza reka kumvuna icara biri segese wowe ubundi reka mubwire okay nabyo mbona ibyiza nuko twari no kugira twazana n'intebe imwe hano mu rugo okay kandi koko n'uburiri ni bumwe sundi butwarwa na Shakira uransize kuri iyi si nanjye ntabwo mzana umuntu abashyitsi buriya mu kwezi kwa buki nta bashyitsi dukeneye rero akona nahisemo neza kundusha se reka nkubwire ndakubeshya ubundi reka nkubwire Tombo. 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 Baba we. Busagiye koko. Kamushake. Tombo wambabariye bro wambabariye ukareka gukomeza kwitera agahinda niko brother nuba ahantu bawaje koko nyine bashaka banshinge nta kibazo babarira basi tubaho ubwire basi tujye mu rugo ubwire abantu badufashe gushyingura shakira nabo bazi banshinga ntabwo nazimufatira bro man ibyabaye byarabaye Shakira aragiye bro mbabarira basi tujye mu rugo ubundi turi bugire mu rugo nibyo Tom man bro mbabarira bro man tujye mu rugo
brother shana agahinda katoroshye man ni ibintu bitoroshye kuko man birarenze cyane kumva ibintu ntabwo byoroshye gupfusha urukundo rwawe rwa mbere umugore wa mbere ariwo umugore wa mbere ushatse gusa bro ni ukwihangana man ibaze ko nanjye uriho mushiki wanjye wenyine nari mfite none nawe ndamubuze aragiye ibintu imana kukiyanzanya hano kuri ino si no kubera iki man reka nkubwize ukuri njye memorizi za sister wanjye ibihe byose twagiranye bro njye ndaryama nka birota ndaryama nkamubona mu nzozi man sinzi ubivuga bro man ni amarira menshi cyane njye nta nubwo nzi ukuntu nabivuga pe njye imana niba izanjyana mu ijuru niba izanjyana nzayibaza ni ukubera iki nkunda umuntu none man urukundo rwa Shakira akaba agiye atanambyariye n'akana man ibaze ko aka kanya Shakira tutazi ngo bimeze bite ntabwo tuzi indwara imwishe ntabwo tuzi na byonyine ako gahinda nta ndwara n'imwe yari afite twe twaripimisha nta ndwara n'imwe yari afite shana agahinda gakomeye cyane brother gusa tugomba kwihangana n'ubundi urabizi ubuzima birangira n'ubundi twese tugiye ubuzima niko bugenda birangira budutandukanyije Shakira wanyuma gusa imana iramemukiye ntabwo ibyo ngibi ari byo nagombye kuba ntabwo nzi impamvu naje hano kuri iyi si ihangane pe urukundo rwanjye rwa mbere ngiye niteretera umukobwa ariwe wa mbere nterese ntarigeze amutendekana n'abandi bose none tombo ihangane pe ihangane man ihangane kuko nanjye mfite agahinda mu mutima wanjye bro ntabwo nzi ukuntu nabivuga njyewe gusa ni ukwihangana nyine tugakomera man tukaniyakira nyine nta wundi mugore nzashaka ibyo Shakira yari uwa mbere mu buzima bwanjye bwose ahantu hose umutima wanjye yari yarawuzuye none ndebe shandabizi mwana ntabwo imana ari imutwaye ntabwo bavuga imana itwaye umuntu no n'ishitani umutwaye ntabwo ari imana imutwaye imana Shakira ndabizi nawe yaragukundaga cyane kandi nawe waramukundaga kandi ubu ngubu iki ngiki cyari cyo gihe nyine ngo imana ibatandukanye nawe dutandukanye nk'umuryango nubwo dusigiye agahinda kenshi Meze bite se Odila? Meze neza sumeze ute? Sha nanjye nyine urabizi nagahinda gusa nyine tu. Nyine ndabona wicaye hano babaye. Sha nyine narebye kwicara mu gikari ndavuga nikanze mbe nicare ahangaha nifatira n'akayaga. Mbe mejeje nyine nibere ahangaha tu. Mani twarabaye kuva Shakira yapfa twese. Nagahinda gusa.
njye noneho ndaryama agahita aza imbere yanjye nkabona ndi kumubona. Sha birarenze none se ubundi waba wicariye hano n'ubundi ko nta muntu uriyo tukaba twiganira ko nta birenze. Kanicare gusa sheri we bamerewe utera. Sha sheri we noneho mani we noneho birarenze byadanje. Mana arashikagurika murota yirirwa n'amarira. Mani nakundi nyine wewe mukunda guhura ujye umwihanganisha nyine umukomeze umubwire nyine ko ariko Imana yabishatse. Sha nanjye niyo mpamvu nyine muri iyi minsi ndi kumuba hafi cyane. Ndi kumuba hafi cyane ndi kuba ndi kumwe nawe kugira nyine adakomeza kugira agahinda no kumukumbura cyane nyine bigatuma agira na depression kuko njye ndabona na depression yamufata bitewe na reaction ndi kumubonana nyine muri iyi minsi to. Njye rero nari muzi narigejeje no kumuhamagara ngo ndeko namuvugisha nkamuha pole yanga kumfata ariko we nabamubasha guhura nyine ntago yapfa kugufata kuko muri iyi minsi nta muntu ari kuvugisha usibye njye nyine tubana hano mu rugo tuba turi kumwe buri kanya tuba tuganira nyine nta wundi muntu akunda kuvugisha. Muba hafi cyane rero ubwo ko nanjye ndababaye ntago ari ibintu Shakira agenda ntago nishimye. Sha ndabizi nawe mwari inshuti mwana wajya kuza kudusura mutera story nyinshi nanjye nkabona murishimanye nanjye nkumva ibyishimo biranyishe nyine kubera ko mushiki wanjye afite inshuti nziza gusa nyine nibura ni kuriya nyine Imana niko yabishatse bura cyari cyo. Nihangane nyine wibabara sibyo twese nyine nagahinda. Shaburi iyo mbivuzemo agahinda kahita kanyica. Birira nyine ihangane Mana nose ubigende gute Mana nyine nicyo gihe ngiye Imana kuki yabyemeye koko. Nese ubukoma ihangane sibyo. Urabizi Shakira niwe sister wanjye wenyine nari mfite. Ndabizi. Nese unsigaranye ndi koko abandi bavandimwe banjye bose bitabye Imana. Shakira niwe musikaje wari usigaye. Sigaye ku isi njyenyine koko. Oya nukuri hangane kandi Imana izaguhagararaho nukuri. Koko Mana Imana nyine yarabyemeye kandi twese tugomba kwihangana nta kundi kuntu byagenda. Sha nibwo ubuzima n'ubundi twese birangira dutashye. Gusa iyo ubuze umuntu wari ingenzi mu buzima bwawe bikomeye bitera agahinda cyane. Biragoye ariko kubera ko hari n'ahantu narindi kujya rero nuko nari nkubonye nkanga kugucaho ntekereje n'ibyago wagize nyine numva byaba bibabaje. Kurundi kugenda reka ngende nzaza kugusura na mutombo sheri wahari. Sha nta kibazo ko wenda yabasha no kumvugisha nawe mufate mu mugongo. Sha nta kibazo pe nta kibazo urakoze cyane. Ureke kwigunga ujye no kuburyamye se cyangwa ujye no abandi bari no kuryama n'undi binzamura memories nyinshi kiza nuko naba nibere anga nicariye gusa nawe urakoze cyane kubuje ukanganirizaho gatoya ntari uzaze mu rugo nta kibazo. Kangenda ariko ntukomeze kuba wenyine ureba Sha urakoze cyane.